minsi yanze gukwimanya myinshi umutwaro cyongwe nuhunyayikire ibyo ngutekereza ni byinshi hari ko kandi ni mu gihe munsi utangirira amatage ubabaza babanaga wibayeze yabaye myiza niko byose bisimburana numunezero mwinshi cyane ikiganza cyawe nguhe cyanjye twibagirwa uyu mubabaro
kujya gusoma tunangiza rwose uhaye ikaze mu cyose tuganire mubamena nashi cyane baganiye neza ngira ngo buriya cyangwa urukakane banamara gushyira mu byumba by'amatama yombi araza kumbwira kumbwira ngo ari mwibanze ndimo karamenya ndanyuzwe n'ibishimo n'umumena nashi ndoro yo mu rwanda macyatsi twakiriye cyane ko rwose turi muze ariko banditse n'imbabazi ugaranze umugenzi ikaba yagiye twahuye n'utubazo twinshi mu nzira harimo supidi gavana urabizi n'utundi tubazo mu mutwo igitaramo ni ingenzi ariko ntabwo nahagereye nk'uko twabivuganye ubwo rero nasanze mwanditse nsanga n'umwunganira kandi ibintu bimeze neza natwe rero mutwinjiza mu gitaramo turishimye ni muri ubwo buryo rero numva uko mwanditse ni ukwanyu no kuza gusaba ni ukwanyu ariko kuba mara turi mu gitaramo birumvikana ko turi buze kugana dushize amanga gusa icyanshimishije ni uko bavuze uti tubahaye ikaze kandi mu isanzure bivuze ngo tujye kwisanzura nari naca kabugi rero kubera ko igitaramo ari ingenzi ntabwo naje nitumye amakokora naje rwose nk'umugabo niyo mpamvu numva amahereza yakwakira baje bikoreye akampereza nkagutura umutobe udatobye ariko ntabwo ari umwe w'abana gusa nawe kuri uwo muntu hanyuma tukaza kuganira dushyize amanga kuko igitaramo nari ngize rwose ndimo njya kugira amata n'abataramo naje mu gitaramo nkishimiye ndabizi ko mu gitaramo cyane kiba gishyushye niyo mpamvu rwose nabonye umutobe udatobye kugira ngo tuze gutaramo dushyize amanga mwagenye natwe mwaza kudushyiramo ariko bikunze tukadushyira hagati twaba twanyurwa mwaba mukoze umurongo w'ibyigwa rwose ni kudushyira hagati natwe kugira ngo tuze kuganira ibintu bigishyushye kuko dusanze igitaramo gishamaje natwe byaje kudufasha kugira ngo natwe dushyire umusanzu wacu muri ibyo biganiro muri icyo gitaramo naje mbibabwira kugira ngo ndabeshya nabwiye nti tugiye mu muryango wo kwari urudasi ni imfura zitavangiye ni imfura zidasohoye amagambo ni imfura zigenda kuri gahunda nabwiye ko ari abantu basenga ni abakirisitu nabuze mbivuga mbiganira nabo twazanye mbabwire ibintu namwe murabyibonera none burya umugabo arangwa n'ibikorwa batangiye kubibona mu by'ukuri rero Edmond urabona ko turi kumwe n'ababyeyi ni isibo y'umuryango mugari ni isibo ishamaje yumvise igitaramo cyane yumva itakibura cyagiye mbonaga burya nende kumwe n'umuryango ariko ni isibo nto ubu rero ni isibo ngari ni umuryango mugari ngira ngo urababona ndagira ngo bazamure amaboko bawusuhuze twari dufitemo umusore wize ukijijwe usenga ugejeje ku myaka yo kuba yaba umugabo mbabwira ko turi mu gitaramo umunsi umwe yatubwiye ko igihe kigeze adashaka kubungana amakirambi ngo aheraho atubwira ko mu bintu byinshi yagiye akora akora ibintu byinshi bitandukanye ku itorero yagiyeyo amashuri yari ashoje ariko aracyakomeza gusohora kwiga ibyo ntibirangira yatubwiye ko yabonye umukobwa mu muryango wo kwari urudasi turabona ko yabonye umukobwa usenga
urako yabo umukobwa umeze neza ukwiye kuba yashyingirwa mu muryango wacu. Uru tumu cyo gitaramo amandi wa mwana we waramwiboneye. Ese hari umurango wabonye byageze bite? Batubwira ati babyeyi nta muranga n'umwe uruta Yesu Kristo. Turasenga twariganye tujyana ku rugerero twatsindaga narabibonaga ati byaranyuze ukamenya n'umuryango w'iwabo hari umuryango w'intajorwa n'umuryango w'intore ni ukuvuga ngo ibiranga uburanga biba bikwiye. Umva umwana rwose ahamije ijambo ryiza ababyeyi bavuze impundu abagabo arivuga abasaza barimo bangaho mu bantu twicaranye baravuga bati rero mwese ko muri aha ngaha ariko bisa nk'ugera mu muryango reka dushake ikipe nto ariyo sibo wabonye igihe twazaga hariya mugende mujye mu muryango muganire nawo murebe ko umuryango wujuje ibisabwa murebe ko ari umuryango w'intajoro n'umuryango w'intore. Barakoze cyane abasaza. Barakoze cyane ugize uti ndongeye ndagarutse rero abatangiye neza babongera. Uyu munsi wa none nishimiye kongera kuba ugarutse ahantu muri muryango wacu imvugo ikiri ya yindi. Uza bwa mbere nk'uko wayivuze waje umbwira uti njye kwa Kirembo tukaganira bereka ko hari irembo waciyemo ugera iwanjye. Ibyo ni ibyakira abashyitsi urabyibuka. Ndakujyana mu yandi marembo rero yari ahari nkwereka irindi rembo rica mwenga. Iri naryo ni irembo rica mwenga. Ndakujyana nkwereka irindi rembo nanone hepfo gato ndakubwira nti dore iri naryo ni ricamo imodoka. Iri naryo ni irembo n'ibicamo intama. Ayo ni amarembo rero nakweretse. Mu marembo rero nakweretse wowe ubwawe nyirizina ko wari waje kunyaka irembo ugomba kwihitiramo irembo uri bunyure. None rero irembo wasabye uyu munsi wa none ukaba ugarutse kwa kumugeni iryo wahisemo ngira ngo ni irembo rica inka. Ndabyibuka irembo rica inka rero hari abakumirizi bari bahari abashumba abaveterineri. None veterineri uyu mugabo yaciye mu irembo neza rwose mu irembo rica mu inka nta kibazo inka zagize mu gihe yaricagamo. Murakoze cyane rwose nyakubahwa bwa mbere nturiye rwose uyu mugabo ntagihaze yaciye mu irembo neza nta kibazo na gitoya. Baragushimye rero kwati buriya sinakirwa mbazo n'umushumba ibyo veterineri yemeje nanze kubugwa mbere utaransubiza kugira ngo tujye mu mujyi umwe. Mugabo rero umukobwa umuhungu wacu yashimye yakunze Clarisse mama mbandibyo nabonye ko mu byatumye mukunda cyane kurusha ibindi nuko yasanze ari umukobwa usenga umukobwa w'umuryango umukobwa ubona rwose urangwa n'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Clarisse mama mbandibyo wongeye irindi mushimye Imana. Mushimye Imana Clarisse arahari kandi igihe ni iki cyo kugira ngo umubone umusabye arahabwa. Reka rero bamfashe bategure Clarisse. Clarisse mu kanya bamubona. Kuko twashaka kuture amajambo tukabona kiyoko izahindukaba tukabona n'ijambo umukobwa akitwa Nyampinga akitwa Mutumyinka n'andi mazina menshi banyarasenge ni bo bagaba yasubiramo
Bigirimana ndumva abwirwa benshi ariko bene iyo ngo niwe yitaho urakoze barakagira Imana abagira ngo rero mumeze muri uwo mujya kugira ngo umuco tuzajijishe tugene umuco wo kugomba niyo mpamvu numva nagohereza bimwe mu byo nazanye hano abagira ngo rero hano hari isuka mugore hari isuka mugore abagira ngo ingiyi nabizi n'ubutunzi kandi nawe amasuku afite ndetse n'imashini ishobora kuba zifite ibishoboka ariko burya ibikoresho gakondo kugeza uyu munsi nta kintu kibitsiga gakondo yego abagira ngo ingiyi igera imbere y'Imana murakoze cyane kiyanjye murakoze iyi nayita cyose murakoze cyane kiyanjye turi mu iterambere niyo mpamvu ubona mfite nta joro tugeze muri iki dukoresheje bw'ibingibi yego tugikomeza rero iki nacyo dukoze gikoranye ikoranabuhanga abatabizi baravuga ngo ngo gikoze ngo icy'abazungu abandi b'abakungu gisimba kuku urabona ko cyabumbwe mu ikoranabuhanga ni igicupa kiriya ni urubizi na n'ubu uracyari uko ntituzatuma umucucujishi niyo mpamvu dukomeze kubigenza gutyo urakoze cyane yemwe yemwe bantu muri aha murakoze cyane ibiganza rero bigamariza ubu ni ubuki bwo gushima no gushima umuryango yemwe ubuki babuduhaye ubwo rero n'irindi zina rye utarusanzwe uzi umukobwa wari uri mu bikari iryo zina rero yitwa Mutumwinka yego murakoze cyane ariko nange nabivuze ko hari amazina utari wabwiye ari Mutumwinka ari Mukobwa ijana n'ayandi menshi cyane nditeguye rwose ntabwo ko niteguye naje nikwije nagira ngo rero njye nakomeje kumva imisango y'abantu bari myiza sasa gasanzwe kwiyicarira nkomeje guteka amatara ku bakuru barabahamagaye bati vuga ibi uriya mugabo uko mbona afite uruhara aho ntiyabayizanye kurabisa murakoze ngiryo rero twashaka kumenya mbese yagejuru mukamunsi umwereke maze nibara kumumenya ibyo yaje kurikizaho ubutare reka bavuga
Yeah.
Quebrou o casulo. Ah, bem, eu olhei. Quebrou o casulo. E. Quebrou o casulo, é.
Kenda mugana hondi Baba jana Hadi tafata Kali teko mato Inyi fai ya sana wafata Inyi na amagambo Inyi na nakukie Ta tulikunge na arasoha ya mumu mashiku Thank you.
ndagushimiye uburyo twagiye mu kiganiro ukagisohoza neza kandi nakakanya tukaba mu isuku nagira ngo bagendeyo rero bambika mbere rwose nimumfashe muzimanire aba bantu ubusitya hasi tuze ubuzima bahongere rwose usome pinyota nawe arakoze data kumva umwanya n'ubundi ntabwo ari kuba nyuma umwanya udasa uhora buriya ubwo ariko agomba gutemberera mu rugo akamenya irembo akamenya n'icyanya karabiga reba amarembe umwitegereze hakuze urebe na ngaho havukana abagore benshi mugende ujye kwereka ubari mu rugo vusa mata tamatera gahinda Thank you.
Urabizi? Urabizi. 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 Thank you.
Thank you.
kundi hogoza nzakujyana ku kayezi kamwe gasuma kakumporeze shengewe mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashe zose urwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa shengewe mwiza wanjye Kamirwe nyuma y'ikiraro ngo njye batazayitikira shyamba
Zivuye mu bihugu byazireze zikumbuye u Rwanda rwazirenge zirashaka mariba y'amakira n'umukenyu zikesha n'uziyikebanye Thank you.
abandi mwese ubugingo byanyu bw'Imana. Kandi babababaza ngabatwaje ntawe mu kipfu nongere mu bugingo byabo. Igikorwa tugiyemo rero ni igikorwa gisobanuye byinshi mu muryango, kugira ngo abakuru n'abatubwiye ngo bakora nta kanye, ariko bari bafite impamvu izo nshinga ebyiri bazibandikanije. Ntabwo rero Kalisa yagera kwa Mbarizi ngo asange atagira igikoni. Dufite igikoni kababaye karabiri. Urebe mukuru wanjye ni umuhanga, nawe azi guteka, ariko ntusengere bwangu. Ngaho mutere intambwe rero akwereke mu gikoni, akwereke n'uko uzajya ubigenza. Marira araza kukuherekeza nta kiri bubereye. Umunyamigabo wacu araza kugusobanurira. Congratulations and celebration. Congratulations, I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were a budgie, that I was afraid of myself and I couldn't love you. But then tonight you said you couldn't live without me. You're right about me. You wanted to stay. Pour moi qui cause au cocondanat, il est capable de vous couler à ma soeur, c'est couler au bout de ma aïe à ma gamba mouvira avant vous et mon diva, nous canoué nos couvonam, ou tanye jereye, et se warubizi. Niriwe nkutekereza cyane nareba ya suso yawe, nidoro mwiza urwa gasabo mwiza wanjye ndakurahiye nta ukuruta mwiza nkunda. Igikoga ndakuramukije cyane kagira imana. Igikoga ariko suraho nzobidahanda.
Abatera mukori barafuzi mundo abaga
kiriwe nimukimba yirabageye barore abatera ngori baravuze mundo abagabona be the one, but God say, make I tell you, say, say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song, in 2 days, a lesser than, you will hear, congratulations, you're sin. Praise God is good, oh, congratulations, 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 say what the Lord has done for you, congratulations, God is good, them say that. That I can never be all that I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Thank you.
abakozi bakorana na Clarisse nabo barasaba kuba bitegura Gracias.
Harakoze cyane reka tsabe mu kigitaramo dushyire indirimbo
maze kubaza umugore ndi mutumanyiriza Coffee.